Yo broski, uyu ni P1 Promoter, iyi ni Truth TV Rwanda. Ndagarutse kugira ngo nkuhe cya kiganiro mba naguteguriye kandi nkugezeho amakuru afite facts kandi y'ukuri, ukayumva akakuryohera. Uyu munsi ngiye kugaruka ku itsinda rya Charly na Nina, abakobwa b'abasitari, abakobwa bari bafite impano ariko bagiye kuzima, bagiye kumara umwaka wose nta ndirimbo. Aba bakobwa rero, nyuma yo kudutamo indirimbo bita Komeza, bakadutamo indi bita Try Me, bakadutamo indi bita Lavender, bagiye kuzuza umwaka wose nta gihangano gishyashya bashyira ku isoko. Kandi aba bakobwa murabizi neza yuko mbere yo gutandukana aba bakobwa bari bafite hit iteye ubwoba, ariko nyuma baza kureba babona yuko neza neza kwiyunga cyangwa se kongera kwishyira hamwe aricyo kintu cyabafasha kongera kuzamuka. Barongeye bishyira hamwe, aba bakobwa baratwika, ariko by'umwihariko ubona yuko uyu mwaka wa 2023.